Nk'uko isi izenguruka izuba, niko n'indi mibumbe igenda izenguruka inyenyeri. Gusa imwe ntabwo igera hafi yazo, ahubwo iri ahantu ha honyine mu isanzure, ari nabyo bituma yitwa imibumbe yapfubye. Ntabwo inkomoko yayo iramenyekana neza, gusa abahanga mu by'isanzure bavumbuye undi mubumbe wapfubye ushobora gutanga amakuru yazatuma hamenyekana inkomoko yayo nuko ikura. Abashakashatsi bise uwo mubumbe CHA 1107*7326, ufite uburemere bukubye Jupiter inshuro ziri hagati y'5 n'10. Jupiter niwo mubumbe munini kurusha indi yose. Babonye rero uzenguruka mu gace karimo ivumbi ryinshi ariko urimo ishusho y'inyenyeri nto. Muri Kanama uyu mwaka wari ku rwego rwo hejuru mu gukura, ku muvuduko wa toni miliyari 6 ku isegonda, inshuro 8 ugereranyije n'amezi make yari yashize. Abashakashatsi bari bavuze ko ibyo babonye bitangaje, kuko uyu mubumbe ukora ku muvuduko wo hejuru nk'uw'inyenyeri ikiri nto. Bavuze ko bigaragaza ko uburyo imibumbe ikura bushobora kubaho no ku yindi mibumbe. Amakuru batangaje mu kinyamakuru Astrophysical Journal Letters, bavuze ko uwo mubumbe ushobora kuba umaze imyaka iri hagati ya miliyoni 1 cyangwa miliyoni 2, ariko ko ari mike ugereranyije n'ibipimo bigenderwaho mu kugenzura isanzure. Ngaye nguko, njye wumva kuri mikoro ni kimwe ibisanzwe, anytime is now.